Igorora n'ijwi rya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Abateze amatwi Radio Rwanda turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro Igorora. Mu biganiro biheruka twaganiriye kuri bimwe mu bigize umuco nyarwanda byagiraga kandi n'ubu bifite uruhare mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda birimo n'itorero. Uyu munsi turarigarukaho. Turaganira na bamwe mu bashesha kanguye bo mu nteko izirikana bazitorero ryo hambere, batubwire muri make uko ryakurwaga n'uruhare ryari rifite mu bumwe bw'abanyarwanda. Turaganira kandi n'abanyuze mu itorero ry'iki gihe, nabo batubwire uko rifasha mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda nyuma y'amateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo. Ikiganiro mwagiteguriwe kandi murakigezwaho na Denise Nsanga. Igorora n'ijwi rya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Reka dutangirane na Bwana Apollinaire Muvunanyambo, Perezida w'Inteko Izirikana, atubwira uburyo itorero ryo hambere ryari kimwe mu bigize uburezi bw'abana b'abanyarwanda. Ubundi itorero ryari kimwe mu bigize uburezi, kuko habanzaga uburezi mu muryango. Umwana avutse akarerwa n'ababyeyi be, akakurikiza uburezi bw'abaturanyi, akigishwa umuco, akigishwa kwitwara neza mu bavandimwe, mugoroba bakiga Ikinyarwanda, bagira ibisakuzo, bagira ibyivugo. Ariko iyo yageraga ku myaka nka 12 cyangwa 13, akenshi na kenshi yabaga ari umwana umuhungu w'ingimbi, umukobwa yabaga ari umwangavu, batangiraga uburere bw'umwihariko. Iyo byabaga byanye n'itorero, umwami yatumaga abatware be, yatumaga ku batware, noneho abatware bakuru nabo bagatuma ku batware bato bakamurebera abana b'ingimbi kugira ngo baze ibwami bashinge itorero. Ubwo niko byakorwaga no ku mutware. Umutware nawe yatumaga be, ariko yamara kubagezaho agakuramwo bake yohereza ibwami kugira ngo bagire itorero ry'ibwami. Habaga kubaza kubigisha Ikinyarwanda ururimi, kubigisha umuco, imyitwarire, imibereho y'abantu b'imfura, babigisha tuvuge kumenya kutarakara, tuvuge nk'ibyo bakamubwira nk'amagambo agashobora kubyitwaramo neza, kerekana ko nta burakari bukabije yerekanye. Ubwo nuvuga ko bamwigishaga n'ibijyanye n'ibyivugo, bakamwigisha ibijyanye ni n'amazina y'inka, bakiga ibisigo, bakagira n'ibitaramo. Ubwo ni ibijyanye n'imibereho. Habagaho igice cya kabiri kijyanye n'imyitozo. Imyitozo rero niyo yabaga ikomeye cyane, kuko babaga bategura kuzajya ku rugamba. Bakabigisha gusimbuka, bakabigisha gukirana, bakabigisha kumasha, bakabigisha kurasa, bakabigisha no gukinga ingabo. Babanzaga nyine ibintu bisanzwe byo gusimbuka urukiramende, byo kwizibukira, ariko nyuma bakazajya gukira iby'ingabo nyuma. Icyo gihe rero bakomezaga na bya bindi bijyanye n'ibyivugo, bijyanye n'ibisigo, bijyanye n'ururi no kuvuga ururimi neza. Byose babikoreraga icyarimwe, kuko habaga hari ibitaramo bya nimugoroba. Bwana Apollinaire kandi avuga ko uko itorero ryabaga riteguye byubakaga ubumwe bw'abanyarwanda. Abo bana bahuriye aho babaga bavuye mu ntara z'igihugu zose, kandi bavuye bamwe bavuye ku bahurije ku batware, abandi bavuye no kuri rubanda rusanzwe, kuko batoranijwe. Iyo bageraga mu itorero baryaga bimwe, babaga bafite umutsima w'amasaka, babaga bafite ibiryo byo mu Rwanda byabaga ari umutsima, byabaga ari amata, yabaga yenda ari isogi n'imboga, baryaga bimwe. Kandi mu gihe cy'imyitozo barebaga umwana urusha abandi. Ntabwo barebaga ngo avuye ku mutware kanaka, ntabwo babirebaga. Uwabaga ari intwari yabigaragarizaga aho ngaho imbere y'umutware, bakamubona ubarusha. Yabaga barusha, atuye araturusha. Niyo abarusha gusimbuka, abarusha gusimbuka, abarusha kumasha, arabarusha. Niyo abarusha kuvuga neza Ikinyarwanda, arabarusha. Ntabwo barebaga ngo avuye kwa kanaka, kandi bavuye mu gihugu cyose bagahurira aho ngaho. Ni ukuvuga ko babaga bafite nanone imvugo zidasa aho baturutse, ariko iyo bageraga aho ngaho bavugaga ururimi rumwe,
kandi bakamenya ubasha nuriya uvuga nabi uwiki igifura yagaragariraga ho ngaho ntago bare bagahaturuka. Dr. Rurangarwa Juru nawe ahamya ko itorero ryubakaga ubumwe bw'abanyarwanda n'izindi ndangagaciro zikomeye zo kubana no gukunda igihugu. Itorero ni kimwe cyubakaga ubumwe bw'abanyarwanda. Icya mbere itorero ryaryirwagamo n'abantu b'urungano baturutse mu ntara z'u Rwanda hirya no hino. Abantu bari mu itorero bahakoraga umubano bakagira izina, buri torero ryagiraga izina ryaryo, iryo zina rikazagenda rimuranga ku buryo iyo wavugaga izina ry'itorero ryawe wabayemo wabaguzi n'abo mwari banyemo bigatuma noneho mugira navuga se ikintu kimwe mamuhuriyeho kibaranga kandi n'abandi bose bazajya bamenyeraho. Ikindi itorero umuco wabagumwe, imvugo ikaba imwe, ibikorwa bikaba bimwe, bigatuma mwese mugaragara ku buryo mureshya. Kandi kimwe cy'ingenzi itorero ryigishaga abaryiyemo nuko bubahanaga, bakanahakura no kubona uw'ingenzi w'ingenzi bakamwubaha nk'ingenzi kandi akazabikuramo ibihembo bizatuma n'ejo bundi ashobora no kwabera umutware. Ni ukuvuga itorero ryari irerero koko ry'urubyiruko rw'abanyarwanda kandi bakahava bahakuye indangagaciro zikomeye zo kubana, zo kubaha no gukunda igihugu. Madame Immaculée Mukayirabuka avuga ko guhurira mu itorero bavuye mu bice bitandukanye by'u Rwanda byubakaga ubumwe n'ubuvandimwe hagati y'abatorejwe hamwe. Umwana wabagageze mu itorero za ndangagaciro z'umunyarwanda yumvise iwabo uko ababyeyi be bamureraga bamutoza umuco mwiza wa Kinyarwanda, yagiraga mu itorero agasanga za ndangagaciro ari iz'igihugu cyose, agasanga azihuje n'abana bavuye imihanda yose, agasanga abanyarwanda bose babihuriraho. Ikindi mbona cyubakaga ubumwe ni ukutironda. Yasangaga babana baturutse hirya no hino bahuriye ku muco umwe, nyuma bataha akagira inshuti yari iturutse runaka, ukumva rwa Rwanda rubaye rugari, babandi bakaba bavandimwe be. Icyo kintu cyongeraga ubumwe. Dr. Ntabashwa George avuga ko mu itorero ari hamwe mu havaga ubucuti bukomeye hagati y'imiryango bukagera no ku kunywana. Ibi nabyo bikaba byarubakaga ubumwe bukomeye hagati y'abanyarwanda. Ikindi gikomeye nabonaga mu itorero nuko uwajyagayo ikintu asaga agarutse iwabo bamubazaga niba hari inshuti yabonye mu bo batoranywe. Ubucuti bw'icyo gihe abenshi baranywanaga. Ibyo ni ibintu twabonye ababyeyi bacu barabitubwiye. Kandi ukanywana n'uwo mutagira icyo muhuriyeho mu muryango ubundi mwakundanye muri icyo gihe. Ibyo ni ibintu ababyeyi bakundaga gukurikiza cyane, bakabibaza umwana bati wanywanye nande, kuko icyo gihe kunywana byari birenze ibyo kuba abavandimwe. Kunywana abantu bari nuko ko basangiye amaraso. Nibyo byakomezaga ubumwe bwabo bikabije. Uwanywanaga n'undi byari birenze kuko bavindimwe, cyane cyane nk'aya mazina dufite. Urabona ko mu Rwanda bari bafite amazina atari ayabasa, kenshi ni amazina y'uwo babanye mu itorero yabyara umwana wa mbere akamwita inshuti yo mu itorero cyangwa undi babanye inshuti z'imiryango. Abatojwe mu matorero atandukanye muri iki gihe bemeza ko itorero rifasha kwibona bose nk'abana b'abanyarwanda nyuma y'amateka mabi yashenye ubumwe bwabo.
Ibi biremezwa na Gatesi Hamada watorejwe mu itorero Urunana rw'Urungano na Ndayishimiye Fidel watorejwe mu itorero Inkomeza Bigwi. Amasomo ya mbere nahawe ndi hari igabiro nabashe kuba namenya ukuntu nabana n'abantu bose ko twagiye dusanga turingereza abantu bose bamwe baracitse ku icumu abandi bataracitse ku icumu cyangwa abafite ababyeyi babo bafunzwe hakaba n'abandi bantu abana bavutse ku ihohoterwa byakorewe ababyeyi babo muri Jenoside ugasanga aba diaspora baba batazi Ikinyarwanda kandi muragenda mukisanga mukaganira nabo uvayo wamenyanye n'ingeri zose abantu bose mwavuganye ugasanga waguye kuba wamenyana n'abandi bantu igishimishije no kubona ko kuko ntago hari abavugaga ati wowe uruyu twese twari umwe twigishwa bimwe dusangira twese na uvuga ngo yararyibi none ukurikije amasomo muhabwa mu itorero usanga ari iki itorero rifasha cyane cyane nka urubyiruko mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda iyo ugezeyo bakwigisha amateka ya kera ukuntu u Rwanda rwari rumeze aho rwavuye naho rugeze ubu ngubu ukavuga ati icyo gihe nanjye ibyo nkuye hari amatorero ngomba kugenda nkabisangiza abandi bakumva ko u Rwanda rwacu cyangwa igihugu cyacu nta vangura ririmo iyo mbonye ukuntu u Rwanda rwacu rudutekereza kimwe rudufata kimwe bituma natwe twirinda kuba hagira ikintu kibi cyatuma u Rwanda rwacu rusubira inyuma ahubwo tugashyiramo imbaraga zo kugira ngo rutere imbere kuko buriya turushubije inyuma nawe twaba tujya ahubwo tugomba gukomerezaho umutoza w'ikirengagejeje natwe tukamwubakiraho tukavuga ati yateye intambwe iyi yo kugira ngo u Rwanda rwacu rutere imbere niyo mpamvu natwe tugomba kumushyigikira tukamwubaha tukarenzaho uwo yagejeje icyo bidufasha nk'abanyarwanda na nkatwe urubyiruko twihereyeho kuko urubyiruko nitwe imbaraga z'igihugu iyo dushaka gutera imbere tugomba gufatanyiriza hamwe tutarebye ngo runaka ngo nuwo kwa runaka tukareba ko ikitureba ari ugufatanyiriza hamwe kugira ngo twubake igihugu nk'urubyiruko nk'uko ari twe mbaraga z'igihugu. Nk'ubu mu itorero hari abana tuba twaramenyaniyemo kandi ari uko duhuriyemo gusa nta handi twe dusanzwe tuziranye. Ku buryo na biriya byo kwaka inguzanyo turimo twiga uburyo twayaka tugakorera hamwe nk'urubyiruko kugira ngo tuzamure igihugu cyacu kandi natwe twizamura. Abagize inteko izirikana bashima Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yagaruye itorero kuko ari ishuri ry'indangagaciro z'Ubunyarwanda rikanafasha kubaka ubumwe n'ubwiyunge n'icyerekezo kimwe kandi rishingiye ku muco wacu. Mbona itorero ari kimwe cy'ubuhanga u Rwanda rwagaruye kandi twakigaruye igihe kigeze. Itorero ni kimwe kirema umutima w'igihugu. Abantu bakamya ko bafite icyerekezo kimwe, bafite igihugu kimwe, bafite amateka amwe, bafite n'imbere hazaza hamwe. Kandi ibyo byose bishingira ku bumwe mu gufashanya ari ibyo navuga ko bijyana no kwiyunga uwo mubanye ubona ko mufitanye ubumwe murumvikana noneho no kubabarana bigashobora bifite inzira bifite naho byafatira mu by'ukuri Leta y'Ubumwe yagaruye izo ndangagaciro igarura itorero igarura umuganura kugira ngo ibintu byubake bishingiye ku muco bigire ireme noneho ntiyashyiramo n'abagabo gusa nk'uko dogutera bivuze ihuriramo abagabo abagore abana abakuru bose bahurira mu itorero mu gihugu cyose kuko ni kimwe gitanga uburere twavuze ko ari kimwe gitanga uburere bw'igihugu niba rero yose bihuriye hamwe abanyarwanda bakabyigira hamwe bigahuhurira ku gikorwa kimwe n'igisho zimwe bigahuza abanyarwanda bose niho tubona umwe bw'abanyarwanda koko nyakuri bugarutse nyuma y'imibereho mibi twagize ariko noneho dushingiye ku muco n'ubwo bumwe bukagira ireme bukagira inkingi ikomeye ihuza abanyarwanda bose kuko noneho bashingiye ku muco bubakiye ku gihugu cyabo ku muco bigatuma babona bagira icyerekezo kimwe nicyo mbona ko gihuza abanyarwanda umwe bwabo umwe bugakomera bukaba umwe nyabumwe
buhuza abanyarwanda bose mu gihugu kimwe murakoze. Nshuti mwari mudukurikiye tugeze ku musozi w'ikiganiro Igorora. Twumvise ko itorero ari kimwe mu bigize umuco nyarwanda byagaruwe na leta y'ubumwe bw'abanyarwanda kandi bifasha mu kubaka ubumwe bwabo. Buri wese akaba asabwa kububungabunga kugira ngo dukomeze kwiyubakira u Rwanda rwunze ubumwe rutekanye kandi ruteye imbere. Tubashimiye ko mwabanye natwe mukomeze mugira ibihe byiza. Igorora, n'ijwi rya Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge.